Ikibazo mfite, ntimuri kugura abonnement neza ku gihe ngo mbihere. Kumbe dore umugabo waje kureba ibyo arimo. Turashize toka satani. Umugore yinjiye mu rugo rw'umugabo we, umugabo asigaye afite ihabara babana. Ngeze mu rugo rw'umugabo we, rebe ni umugore umaze umwaka umugabo we yaramutaye mu nzu. Ageze hano abona umugabo we yamaze kugura amatike y'indege, we n'ihabara rye hari ahantu bagiye kwerekeza. Baginga baguze amatike y'indege, bagiye kwigira kurya ubuzima, bagiye kurya aha. Arebye hano abona mu nzu umugabo yamanitse ifoto ye n'ihabara. Umugabo wanjye, yibutse kera we n'umugabo we bagikundana, mu nzu habaga hamanitsemo ifoto ye n'umugabo we. None umugabo yamanuye ifoto, yasigaye yaramanitsemo ifoto ye n'ihabara. Icyo gihe bagabwirana n'umugabo we ko bakundana cyane, arabyibuka. Icyo gihe urukundo rwari rwose. None umugabo yiboneye irindi habara, ni agahinda. Ngeze mu nzu asanga umugabo we yamanuye amafoto, yamanikamo ay'ihabara. Nyagasani, yarababaye, yarababaye. Dore ifuhe n'umujinya. Ha! Dore umujinya. Arangije ahita afata za pasiporo zabo n'amatike y'indege bari baguze, arabitwika. Urugendo rwanyu ntarwo mujyamo, nagashaka umugabo wasohoka igihugu, yamutwikiye pasiporo. Dore umugabo ibyo yibereyemo mu nzu hejuru n'ihabara rye, uyajugunya ibyo atwitse bifata amarido. Umugabo ari kwihakabyiza, ari kwirwanaho. Urebe. Ha! Umugore atwitse inzu, yatwitse inzu. Umugabo ari mu byaha n'ihabara rye, ahagaze ko inzu bayitwitse. Ha! Umugore inzu arayitwitse. Bino bintu ngo byo gufuha ibibazo by'abashakanye mubyumva buri munsi, ngo bicanye, umugabo yishe umugore we, ngo umugore yishe umugabo.